mu rurimi rw'ikinyarwanda bavuga ko isuku igira isoko, babashaka kuvuga ko byanze bikunze umuntu ufite isuku aba afite aho ayikomora, cyangwa se umuntu ufite ikintu runaka aba afite uwo akigiraho cyangwa se agikomoraho. Bakanavuga ko burya ushaka kurambagiza neza arambagiza umuryango aho kurambagiza umukobwa. Ibije nyuma y'ubukwe bwa The Ben na Ukeza Pamela, abantu batandukanye bagiye bavuga ko isuku igira isoko, bagaruka ku muryango wa Ukeza Pamela aho bagendaga bavuga ko ubwiza bwa Pamela afite aho abukomora. Bakanavuga ko urambagiza neza arambagiza umuryango, bavuga ko The Ben yarambagije neza akarambagiza umuryango, ngo abo umuryango wa Pamela bose ni abantu beza. Abavugaga ibibagarutse kuri mama w'Ukeza Pamela bakavuga ko bitumvikana ukuntu ari we wabyaye Pamela, bavuga ko agaragara nka mukuru we, bavuga ko agaragara nk'umuntu mutoya cyangwa se agaragara nk'umukobwa, bakibaza ukuntu yaba yarabyaye Pamela, Pamela akabageza aho umudamu ndetse na nyina nawe akigaragara nk'umukobwa. Banagarukaga ku miterere ya nyina bakavuga ko nawe afite imiterere nk'iya Pamela, ngo bose bameze nk'ibisabo. Bakavuga ko imiterere Pamela afite byanze bikunze ayikomora kuri mama we, kandi bakanavuga ko na mama we yitwara ngo nk'abasirimu, ngo nawe ngo yitwara ngo nk'umukobwa we w'Ukeza Pamela. Ibindi banavugaga kuri mukuru wa w'Ukeza Pamela uyitwa Hilton Sonia, bagendaga bamugarukaho nayo bavuga yuko ari mwiza cyane, bakagenda bavuga ko byanze bikunze The Ben yashatse mu muryango mwiza, dore ko bose abawukomokamo ndetse na nyina ubabyara ngo bose ari abantu beza. Kandi abakobwa bombi yaba Hilton Sonia na Ukeza Pamela bakunze kugaruka mu ntonde zitandukanye zikorwa z'abakobwa beza bo mu Rwanda, ndetse n'intonde zitandukanye z'abakobwa ngo bateye nk'ibisabo, ngo ubwo bateye neza. Ku ntonde zitandukanye abakobwa bombi ugenda ubasangaho mu binyamakuru bitandukanye. Uyu Sonia ni mukuru wa Ukeza Pamela, nawe yagarutsweho bavuga yuko afite ubwiza budasanzwe, aho ku mbuga nkoranyambaga bagenda batangarira uburanga bwe agenda agaragaza, ndetse n'umubyeyi we nk'uko muri kugenda mubibona mu mafoto n'amashusho. Uyu mukuru wa Ukeza Pamela Hilton Sonia yizihiza isabukuru ku wa 17 Kanama, akaba akunze gukoresha cyane urubuga rwa Instagram akurikirwa n'abantu basaga 199. Ibyo ashyira hanze bigaragaza ko ari umuntu ukunda gukora siporo zitandukanye, akanakunda gutembera imijyi itandukanye ku migabane itandukanye yose yo ku isi. Uyu mukuru wa Ukeza Pamela ndetse na mama w'Ukeza Pamela bagarutsweho cyane muri iki gihe cy'ubukwe bwa Ukeza Pamela na The Ben, aho Hilton Sonia yari marene wa Ukeza Pamela ndetse no mu gusaba no gukwa yari ari kuri high table. Rero abantu bagiye bagaruka kuri ubwo bwiza bw'umuryango Ukeza Pamela akomokamo, bakavuga ko bafite ubwiza budasanzwe, bakavuga ko nuko bagaragara bigaragara ko byanze bikunze bitonda, bakagenda bavuga ko ari umuryango mwiza, ko The Ben yashatse mu muryango mwiza, kandi ibyo bafite byose bafite aho babikomora. Uyu Hilton Sonia yakunze no kugaragara cyane ari kumwe na murumuna we Ukeza Pamela, dore ko bakunze no kugaragara ibikorwa byo kwamamaza iduka rya Ukeza Pamela ryitwa Fly Mama Africa. Nibi rero bitandukanye byagiye bivugwa kuri uyu muryango wa Ukeza Pamela, bagenda bavuga ko isuku igira isoko, banavuga ko The Ben yashatse umugore mu muryango mwiza.